Ni ukuvuga ngo gusheta. Tugiye gusheta amafaranga. Samu, ndabizi wowe ugira ibintu bitinda cyane, kandi ngewe Oya. ngira gahunda. Papa, ni ibintu ni ukubikora vuba. Mpfa kubazanya amafaranga gusa. Eh. Okay, kankwereke. Icyo ngenda bifite. Ni ukuvuga ngo katwongera turebe, ahubwo urashyira ahangahe? Urashyira ahangahe? Aho rwose imigati uraguza angahe? Njyewe se njye iby'imigati ngewe babwira nyuma. Mwe manzi umwe amafaranga urashyiraho. Ngenda ndanaga nko mwatanu. Karurasara zahara, ariko sha ahubwo ko wasaze mwa icyatanu. Gute? 1K 500. Aga mwana. Ariko warasaze, ariko aha ntuzi ubwo nyine none njye naba nashoye angahe? Umenye ko n'amafaranga Iki? Ibiceri byarabuze, bro. Sha, byihorere mwana, ntuzi ubwo uri kumva njye naguze imigati y'amafaranga inoti ya kibiri. Bamubwiye tugiye gupfobya gahunda yawe, inoti ya 200 ndayifite, ndayishaho nabi. Oya, ariko Ni ukuvuga ngo turi batatu. 200. Buri wese agiye gushyiraho kibiri kibiri. Nawe uri muri game. Nawe uri muri game. Ntuzi nyine ndikuramo hari njye igitekerezo. Tugiye gukomanza, dukureho imigati, ayo gushetera tuyashyire ku ruhande. Kandi Ayo washoye. wumve. Umva nkubwire. Kankwereke, urumva? Nkubwire. Nyine uretse mbereke, urumva mundi kagaboye aka gacumi mundi, reka nkwereke, ni inoti ya gitatu. Harayo mufite, mumbwire mupangwanye musubize. Itatu cyo kuza amafaranga mfite. Itatu. Nakubeshya. Se ko yaba ari menshi, bro? Ntako ni menshi hehe? Mba nkubwire. Mwa. Mwana, twumvikane, buriya ibintu ni gahunda. Mba nkubwire, kaduguhereza yawe ya mbere, ubundi dushiraho aya nyuma ya nyayo. Hanyuma ako kuki Turasheta ya nyuma maze yawe. gira amanyanga wumva ibintu utangiye kuvuga. Ibyo Mwebwe muzana amafaranga tuvuganye birangira, shyiraho n'igitatu, nawe shyiraho n'igitatu. Bitatu. Eh. Na ibi bitatu turabishira. Bitatu urabyemeye? Nawe wayemeye? Mani rero ugenda umanza uzane iyo migati. Twereke ukuntu Tunayirebe. imeze. Tukoze mwazanye amafaranga. Manza ugenda uyizane. Twereke Tunabirebe. ukuntu imeze. Turebe. Turebe nimba Ibyo nabyo ikwiriye. Imigati mwa cyangwa ngiye nkora ibintu ngiye nakoreye gahunda mwa. Wanyibagiwe mwa. Zana turebe, tugere vuba. Turebe nimba biravuna amasaha yanihuse, tubone ko turataha. Ngiye mani n'ubundi ibintu byanjye ngiye ubundi ngiye biba biri ku murongo, ntabyo kuvuga imigati. Ngo turebe nyine. Ngiye cyangwa ujya njye napfa kuvuga ibintu gutyo gusa se? Oya, ibintu. Zera nyibagiwe mwa. Bateguye, bro. Sha, njye mba nabiteguye. Turebe. Ntabwo mwe murebamo ayo mafaranga, ngiye mbere ku tuntu twikorera. Turebe ukuntu nameze. Ariko buretse mumaze muzana amafaranga. Ko se ngo amafaranga ni ikibazo nawe? Sikude gukuramo amafaranga. Turabifite ibiceri mwana, ntabwo ari Ibiceri sha. Ubwo si bitatu none ngaho urangaraho 1000. Eh. Aho urangarura bibiri njye. Amafaranga ni ikibazo, ndayabaha nyuma. Nta kintu bitwaye. Ariko se Mbese, anyishyura hano nk'ubu. Ndagira ngo itameneka. Oya, ntabwo iri hano, ntabwo ikiba. Mbese mwana, amashashi ko nzi ko ari baciye. Ariko se njye mba Amashashi ko bagaciye babize. Njye mba nayize akoze, ndabizi ko bitemewe, ariko n'ubundi ariko nyine muragira ngo nyine itangire ndetse mbere ahubwo mwebwe ntabwo tubyumvika, buri muntu arafata imikati ine ine, hari nta by'imaki twasezereye kuko nta n'iby'amazi ahari, ahubwo buri wese nafata Ntabwo ipiyesi ze. amazi Mbere ntacyo. mpere kuri nde? Fata. Nayo ntabwo, ubwo ni ine ine. Ese kuri kunyura utwaye none arinde? Ese ubundi Didier, intego ko wayibitse tutarayitsindira? Harya ntabwo nari nazi, ubundi ngenda ndabizi, ndayatsindira njye yangaye aya. Shyira hariya n'uyatsinda. Kurya? Urayajyana. Sha. Uzi ko mu rugo barya ari uko maze kurya mwa? Ntabwo tubipimisha, reka tubirebe. Uzi ko wanyibagiwe ntabara. Turabara, ntabwo iri mani, ntabwo Turebe. kwibona turimo, ntabwo turabara. Niya Kuri kurya tutaratangira se? Ewe, nari nagira numve mbumvire ukuntu bimeze, ndetse mbereke. Amanyanga yawe. Ndetse amafaranga yo kanyigire gutya. Iyo tuyasizeho nta Hano turaba turi kuyareba ntarebe. Tugiye kubara, turagira igihe kingana gute? Gusa ubwo si nk'umunota. Ni ukuvuga ngo twebwe ntabwo turagendera ku gihe, tugiye gutangira kurya, urangiza kurya mbere agafata n'iyindi akayirya nyine, ubwo amafaranga araba yayatsindiye. Nta- Ok, tugiye gushyira ubwo tugiye kuyishyira hano, hanyuma se tuyishyize hano ngaha. Ku ntebe se. Shyiraho twa dushashi. Shyiraho twa dushashi. Turambike. Oya, tuyishyire hano. Turambure hasi, turambure mufashije. Nta ndoga wowe, n'ubundi ndakuzi. Shyira hano ngaha, aho ndaba ndi kureba neza. Fatira hano. Ntabwo nakuroga, ntabwo. Dore n'akandi kiriho neza. Uraza urarya, ufata umugati, urya ufate umugati. Turarimo tureba urayimara mbere. Ubwo iyanjye ngiyi, iyanjye iri hano ngaha. Ubwo iyawe niyo ngiyi y'imbere. Tugiye kubara, uretse duke dutangira. Abantu, noneho tugiye gutangira, tugiye kubara gatatu, sibyo? Noneho ubwo buri wese reka manza afate umugati, noneho mpere Miss Wife njyange kamengiza gutya ntari. Buri wese agiye kubafasha umugati. Nonse mpere. Oya, ariko nonse ndayikwaka gute? Buretse. Tube dusubiye. Sibyo, twagiye. Ugiye gufata imigati, urafata iyo urashobora, sibyo? Tugiye kubara gatatu. Fata umugati ariko. Gishobora gupfa gikunaniye kinyigana. Buri wese niyo ashoboye. Tugiye kubara gatatu, sibyo? Uretse turebe nuko imana yumva ko uretse ariko wowe uretse guhakura, uretse tugiye kubara gatatu: rimwe, kabiri, kabiri, gatatu. Yaje man, ntajye mbona amazi mwazanye. Niyo ndwara muyimaze mbere. Umunsi akurize nayimaze kandi ntasindi muntesha umutwe. Amafaranga nayatsindiye ni ayanjye, sibyo? Ni ibintu byumvikana. Casana nyihera, ariko n'ubundi nayatsindiye. None se akorera n'ubundi muhombeye byose hamwe. Mboye byose se. Ariko twaye na dutoya. Ama mwasizeho n'amazi. Ubwo twaye. Nigendere njye. Tujya tugarura. Oya, ntize mbagarurire. Ubwo ya yanjye. Ndayabaha kuri phone. Yewe kita yarwo akazi nagatsibye nyine nabi. Nimero ni yayindi nyine. Yewe, murayabona kuri phone ariko. Shawe, intego nimbi koko. Amafaranga y'ubunyobwa ya mabuja ati barayariye, ndabigenza gutera 4000 njyemo umugati wa desi, noneho baranyirukanye, nta kundi nyine. Bantu mutega, mujye mumenya ibyo mutegamo. Tusiba yanjye si mubibonye. Kundi nyine uku kwezi bari buyakuremo bangiyemo.